yegereye yo gutanga abakinnyi yari 30 z'uko kwezi ariko bazigize bongeyeho indi minsi ni kugeza ku itariki 27/7 so kwezi gutaha so ubwo rero abakunzi b'ikipe ya FPR abakunzi b'ikipe ya FPR muryamira amajanja makuru ari kugenda ndikugenda nkandagira muryamira amajanja mu minsi ya vuba muraza kumva inkuru ikubise ukurikirana inkuru y'umuntu bita Picuna Bed muri FPR mubikurikirana turafatanye ngwaya ka link ukurikirane nanye ndacyarimo guhiga ibindi ariko ukurikirane inkuru umuntu bita Picu n'umuntu bita Bigirimana Abete oya ndiyo byaranze Rwisporo ntago birimo gukunda ariko ngo barashaka amafaranga menshi nabo amafaranga menshi barashaka 140 buri muntu by'amadorari franga menshi ngo barashaka miliyoni 80 bombi miliyoni 80 wasiri ikipe zifite mu Rwanda n'amakipe abiri ne PR n'ikipe bita Police Oya rayo si niyo kugura umukinyi wa numero 6 wa miliyoni 40 ayo na amafaranga y'umwata kubundi uremereye ugufite ibitego 25/30 bamuhaye 40 nawe ariko nawe agaciro icyatumye agaciro ke kazamuka nantu yaravuye niryo zina kongera kurigarura mu gihugu cy'u Rwanda n'izo za Everton ari muri Gor Mahia Oya niryo zina kongera kurigarura mu Rwanda. Profile ni umwataka. Profile kongera kugarura iryo zina no mu Rwanda. Urumva ni umuntu avuye muri goal. Atandukanye n'ikipe ya Petro. Kumuproposa kongera kugaruka mu gihugu. Kuko urumva uvuye muri Petro, habarandi mahitamo menshi. Wajya muri Mozambique, wajya muri Zambia, wajya mu makipe. Yo muri Kenya wasubirayo, wajya muri Tanzania, guproposa umuntu kongera kumugarura mu gihugu. Byagombaga amafaranga menshi kugira ngo yongere agaruke mu gihugu. Ni ibintu byumvikana. Noneho kugura umuntu aruri mu gihugu agiye guhindura ikipe ave mu ikipe imwe agiye mu yindi. Zo scenario ziratandukanye cyane. Amafaranga ni menshi. Ni menshi cyane kindi ni nacyo wenda n'ubuyobozi bwa ikipe ya Rayon Sport bibaza baravuga bati Esa Bedu duceye ngayo na Picu. Ni ikibahaye kiyo. Nibyo nabakinnyi babahanga ariko nujya kureba ku rundi ruhande ayo mafaranga nakavaga ari kuri ekipe nka Rayon Sport uziko miliyoni 80 ari payroll za Rayon Sport nk'eshatu z'amezi atatu miliyoni 80 yewe kuri Rayon nyine yifuza kugera kuri amafaranga make no kuri Picu na Bed kubera ko arabakinnyi umuntu yavuga ngo ni beza bari raporo y'abari b'abanyarwanda ntacyo bitwaye kuba izo 80 itima ariko kuri ekipe nka Rayon Sport iyo umuyobozi utari ritadi ashobora kwipasa muremura akavuga ngo nta kibazo ariko kuri ritadi kubwenge bwe n'uburyo z'uburyo Rayon Sport ivuni goranye ningenda agiye gukora zo kujya mu bihugu bitandukanye miliyoni 80 kuri Picu arakubwira ngo ndashaka abandi se muribuka Sadata tubwira ngo miliyoni 50 zigendera mu matike y'indege Hey, Sadate jubundi. No kuvuga ngo muyane magambo aguzwe, icyo yabaguzwe transport ya ekipe kugenda no kugaruka ku Sudan. Aho kugira ngo Picu rero guhende gutyo. Navuga nti ngiye ndafata wenda kimwe cya kabiri ngafata safe. Umunyarwanda ukamuha? Abata mu WhatsApp yayo ngaho cyangwa se munsi yayo. Eh. Afata safe. Igisige n'ukuza kureba wenda ubakijajara bakukusanya bakashaka bakareba nimero 9 cyangwa 11 simbura wonana eh ahubwo nange icyo nemera umbwiye ngo numwatakana 50 na yamuha ufite profile ari amayere n'urugero sinarizwe n'urugero kuko kana n'abanzi ariko kuba ngo Picu na Bed miliyoni 40/40 Picu na Bed karimo zivuga ko banze kuzivaho banze kuzivaho rero nibareke ntibibaho ni gore Sefuna Rashid pe ntibibaho Kazuno no ikindi kintu. Niba ari byo 40. None uratekereza bavuze ko ariko se uri na warababeshye. Uri none se bazazihabwa nande. Hari n'igihe ugira umuntu ugwagarariye nawe. Oya bashaka kuzibona. Ariko hano atari mu Rwanda. Wenda na pe. Niba bafite amaki ni cyo nanye mvuze. Niba hari ikipe zibashaka zo hanze. Aperi yaba. Niba 50. Na polisi yaba. Niba kene. Ibishatse. Ikindi kintu. Kandi ape niba ushaka abanyamahanga ubwo na polisi irabashaka. Kazuno dari ikindi kintu rero. Kuki twibagirwa ko na polisi zabagura. Niba ape rishaka abanyamahanga. Na polisi igomba kubagura. No kuvuga ngo ikintu gikomeye abantu ruswaheme ni kwa heri. Ikindi kintu rero gikomeye iyo uhaye umukinnyi mu kibuga hagati miliyoni 40 umwata kuri buze niba wifuza umwata kuremereye araza ahagaze miliyoni 60 ahubwo CIP Abedi ibyo twajyaga tubyibagirwa ni batangiye gutegura abanyamahanga bashaka ubwo rero kubyo rwose uwa hagati ni umuha 40 ariko si umwataka wese uri buhende nanone
usha umukinyi wa gatashaka kuba henze kazo hari umuntu uvuze nuri henze wa Chelsea henze hari umuvuze ngo Rashid mujyane rwose ngo ntago bamwe ayo kuziko ya nkuru wasiravuze ariyo ngo ntago ari kuri karibu none se ninde wundi ubu ngo umuntu yanditse etima reka twigendera ariko ngo ngaboro Beni muri murera se eh wasira bafite zanda ngaba icondo yo ino nabivuze ariko aba muri kuru yabo aba muri kuru yabo ntago ngaba icondo reka ntago mba muri kuru yabo muri kuru yewe na Faustin ngomba ari kintu cyane gani ntago yabiyoberwa rero tari mu gihugu iyo bintu koko nigeze mbikubwira waya no muntu byanditse so kuri picu na bed muri Lyon Sport bikubiye 10% Lyon Sport option igezweho amakuru namenye ubu tuvugana muri iki gitondo aka kanya ibi aya masaha turimo sitatanu na 43 ubu tuvugana sefu yicaranye n'ubuyobozi bwa Lyon Sport ubu turimo kuvugana ubu none se hiti ari mu biro bya na roho naraje kure umuntu upinga Rashid sefu yicaye mu sezishize suba batwaye igikombe cy'amahoro oya Rashid ntiyafite ngamo kazu oya Rashid wa rwose kazungu ubundi Rashid akiniye poste akina umunani Rashid ni umwanya we oya umunani rwose Rashid ni wamenye kaza kazu n'umukinyi w'ikipe y'igihugu nta ntamagarwa ayo mafaranga keretse wenda arindese none sezishize tureke ingiki 2022 batwara igikombe cy'amahoro yari umukinyi ku rwego rwo hasi ntabwo ari umukinyi uri ku rwego rwo hasi ahubwo ari igihe biterwa n'umutoza cyangwa nyine uremere bw'ikipe ni ya Sigali nyine none se ubu umukinyi burari umukinyi wenda wakinye muri APR izo kibe z'igitutu niki Rashid anyumva neza so kumupinga namwemera mu muhanda wakinye uramwemera umukinyi ariko izi zareye umuntu nyine umwanya w'ikanga rusatuzi muri mediane abantu bihuta bimbaraga Rashid agenda buhoro ari trailer agenda rantira agenda arandarana ahubwo Rashid buri ni stiri ya polisi aye Sigali zo makipe ayo makipe atagira pressure Rashid kazo burari ari Rashid na Zidane wafatanye none se rese nafata Rashid cyo nurusha abana none se muri cyane nafasha nafata zizo none se mashami yamwibeshaga muri cyane ko yabanzaga uretse imvune yarafite jeze imyaka 3 uretse imvune yarafite none se 3 na sefu yarakinaga eh na uyu munsi avuye muri aye Sigali tamukene iyi sezo yakinye imikino ingahe reyo tubwira amakipe tunayafashe reyo sport uyu munsi wayisaza ko sefu arikina zayimarira Rashid se n'ubakimara ibareka ku ntoki kubyo kazungu uvuga ko azuko zirambyino zi bavuze ngo babafate babiri abakinyi bakina na bitose azuko zirambyino ariko tuvuga abakinyi tubavuge bose reka tuvuge ubushobozi urumva ko imikino ibareka ku ntoki urumva ni umukinyi udashobotse ugoranye none se Lyon Sport ja kwiyubaka nk'ikipe izasohoka sefu ni igisubizo none se Lyon Sport Lyon Sport ngo Rashid kazu reka tuvuge ko ubushobozi ndagomba kwa ngo tuvuge ko bose badashoboye ntacyo barira ariko ntubwiye ngo sefu arakinwe muri reyo aye Sigali iyi sezo yakinye imikino ibareka ku ntoki ntabwo bakina ari umwana nashaka kumbwira ko Rayon Sport se ikizeye yuko atazayigura we niyi reyi buze picu umuntu nimero 6 undi ishaka yaba Rashid picu yagura kuri ku 8 kuko hari Eric 6 tuza ari ku mwanya wa picu ibyo ni Mateso wabihimbye amuhindurira umwanya uyu mwanya we mwiza no mukaseri nyine ari kuvuga reyo ufite uyu mukaseri picu wamushyira ku wundi mwanya reyi mubuze yagakwiye gufata Rashid cyangwa akwiye gufata Sefu uyu Rashid akina ku 8 ntabwo akina 6 bishoboka niyo mpamvu Rashid kumubara nuko Rafael byamunaniye ku 8 niyo mpamvu ntekereje Rashid ku buryo Rashid yaba mwiza kurusha Rafael kazu Rafael se yakoze iki akinye sezo yose muri Lyon Sport Rafael Rafael atwaye igikombe Kalisa Rashid atwaye uruhare yakigizamo nuruheza finali yarakinye kasimburwa gatasha gukina muri 5 aho yinjiremo ko batatsinzwe match nyinshi kazu yatsinzwe kuva Rafael yinjira mu kibuga cya Lyon Sport Lyon Sport yagorira wenyine finali ya Lyon Sport Rafael yari umupira ntukirirwa mu cyumba Rafael nashaka gukina muri 90 gomba kwakira Rashid yaba mwiza kurusha Rafael kazu tashaka gukina muri 90 bayavuye musiko kuri se ruvo muri umukinyi mwiza ukina iminota 60 none se Rayon Sport tuyibeshya abo bakinnyi bo kuzodadoda none se none arazungi none iminota 60 ikindi kibazo kazi impamvu n'abababe none se uzanye umuntu ukina ibyo bintu umuntu akina mu minota 60 akabigwa mu minota 90 niwe mwiza noneho ende subiramo numve aho kugira ngo ufate uwo muntu hari umuntu uri buguhereze maximum y'iminota 70 myiza nkande se hakabundi 70 myiza uruvumbu Serion Sport nkuruvu uruvu musemaje za champion ntiyabaga hari akambaga.